Barakenewe iriya, mugende mujye kubafasha. Oya, tura Ni ukuri pe. Ahubwo Bose baragiye, ariko wowe urasigaye, sinzi impamvu. Okay. Ni byiza ko washatse, ariko Waza tukasimbukana se, ko n'abakobwa bariyo bakeye? Ngwino tujya. Yakoze, urambwiye. Ubu se wajyayo? Bose Wajyayo wowe? Cyane. Eh? Uriya, najya Uvuye muri cyane. menu ukajya hariya kumva Cyane urusasu. pe, cyane, ariko ikibazo Wava kwa Trump ukajya kumva urusasu rwo kwa Gisegeti hariya hakurya. Si mu rugo se, hariya ni mu rugo, hariya muri Kongo ni mu rugo. Harya nawe ni uvuka? Ndi Umunyamurenge, urabizi neza. Iminembwe ni iminembwe. Uri musaza wanjye ubu ngubu. Nanjye mvuka ari Masisi rero. Rero Urabona nta ko ikibazo cyari hakurya Twese turi tugihuriyeho. cyane. Rero kumbwira ngo nigendere iwacu, nta Aya mabuja ntabwo nabikwifuriza, bari kurya amadolari yo kwa Trump, bari kurya amadolari yo muri mene. Mabuja, kugira ngo ujye hariya, ujye kumva ruriya rusaku rw'imbunda, buriya kujya hariya ni ukwitangira igihugu. Byo ni iwacu. Ni ubutwari. Ni iwacu uko byagenda kose, nubwo muri hariya muri Amerika, Tuzataha. ariko ntabwo mwakwibagirwa yuko iwanyu ari hariya, aho mwavukiye, aho nubwo muri Amerika, ariko ntabwo mushobora kwibagirwa ko hariya Kongo ari iwanyu. Nanjye ubwanjye nubwo najya muri Amerika, ndabizi yuko hariya Uko ari byagenda mu rugo. kose, igihugu ni Njye nahameneye amaraso, niho bandasiye kano karugo. Genda upangira hano, ndi i Kigali, ngiye si telefone se, ngiye nkabayobora, ngiye Ariko uri nkabakomandinga. gukomanga. Abakomandinga, nkabwira ati: "Mucanga munyuranga munyuranga, aduye arahanga mufurakinga." Neza. Akora Kongo, mabuja, ni ukuri ko Imana njya mbona biri kure, seriously, njya mbona biri kure kuvuga ngo Kongo ngo izabona amahoro. Njya mbona biri kure nk'ukwezi. Oya, bizakunda, Imana se Njya Imana mbona ntabwo biri kure yakure. nk'ukwezi kabisa. Gusa Imana yonyine niyo njya mbona yakemura ikibazo cya Kongo, naho kuvuga ngo umwana w'umuntu uzakemura ikibazo cya Kongo, njya mbona ari ntawe kabisa, kuko ibitekerezo Abakongomani basigaye bafite bisigaye birenze n'ibya FDLR. Babaye FDLR nyazo kurushaho ubwo FDLR. Bose babaye aduye 93, muri 92 yari nka paradiso. Niba nawe ubwawe wararebaga gutya, niba wareba ibikorwa bihari, twebwe twinywera amata, twimereye neza, nta rusasu, turya tukanywa, reba ntari nka paradiso kabisa, hari umutuzo Ahantu hose udasanzwe. winjira baguha amata, abantu bagira imitima myiza. Abantu bakeye, bafite imitima myiza, nta mutima mubi, urumva? Ariko abantu bose barahindutse. Cyane pe, cyane. None ubu ngubu ndi kunywa amata hano, agakombe ni akaritiro. Karitiro ni inote y'1000. Ngende umuntu wihaye iwacu amata yahoraga ateretse, twabuze n'abayanywa. N'abayanywa. None ubu ngubu akaritiro ndi kukabonera ku inoti y'1000, mabuja. Amatsiko. Nanze rwose. Arakuze, size yawe arayizi. Size yanjye arayizi. Aba yizi buriya. Akantu ni sawa. Ibyo kantu ni sawa cyane. Sawa cyane kabisa. Oh. Iyo ni iyawe, harimo n'iy'umugore. Ah. Ay. Mwana bizanye ngo na dozesi. Cyane. Noneho size ye murayizi. Harimo igitambaro aho ngaho. Yabaye. Arashobora kuzongeresha, harimo igitambaro kinini cyane. Iki? Ariko size ya mabuja ashaka akantu urakantu. Ni gato. Ni munini se? Igitambaro kinini hano yaka ntabwo ari kuguha igitenge ngo yongere aguhereze Ni ukuvuga hano ushaka wadodora ukongera Impande ukabikora. zombi hano hari ikintu kinini na hano hari ikindi kintu kinini. Aho ushaka wambura ukongera ukongeza Cyane ushaka. pe, ibibazo agenda kwa tailleur bamupime, noneho ahita agira. Kabisa mabuja rwose arabikora. Aragutekereza Musabe pe. wanjye noneho uyu munsi. Musabe wawe. Ndabona umugore wanjye bamudabagije. Cyane. Ndabona umugore wanjye bamudabagije sha rwose. Asiya rwose mabuja wanjye, Yego. aho ko Imana ihasubize. Ni cyane pe. Cyane ubundi nari naramuguriye ikindi Ako ni keza. Nari naramuguriye ikindi gitenge. Sha wagize Nanjye neza buriya pe. ntabwo noroshye. Ahubwo ubu ngubu sha nzongera kugura ikindi umwaka utaha. Yewe, ibitenge n'ubundi ntabwo bigombera kuba ari Ibitenge byinshi. ubundi ntabwo bigombera kuba byinshi. Afite Yari bibiri. yambwiye ati impamvu ashaka igitenge ngo ni ukugira ngo agaragare ko yabaye umugore. Bana ngewe kabisa, aba bantu b'abadiyasipora bagifite z'umuntu ngo bazizane, cyangwa se bakaguha ikintu muri Amerika ukizanira umuntu, ukagenda ukakimarana ukwezi utarakimuha, urumva atari ikibazo ukwezi? Neze yaka. Uyu muntu wakwiha amakuru ko afite gift yawe? Yewe, uyu mumama amaze icyumweru mushakisha. Asiya yambwiye yuko hari gift yanyoherereje kuva muri Amerika. None umumama naramushakishije ndamubura, ariko namaze kumenya amakuru ko atuye hano i Kinyinya, dore igipangu cy'iki. Neza, urabizi neza ko ruba hano, aba hano? Urabizi neza ko aba hano? Njye amakuru nayakuriye, dore igipangu aba mu ngiki rwose. Yaka, nutuma tujya mu gipangu cy'abandi, bro. Va igipangu cy'abandi. Ngewe amakuru maze icyumweru mperereza, buriya ngewe nabaye no muri nuza Muke. mu nzego z'iperereza hariya muri Kongo, ngiperereza. Buriya ninjiye mu kintu bita iperereza, ndagushakisha mpaka nk'ubu. Uyu mumama bamuhaye igift yanjye, Mutoni Asiya, mabuja wanjye, baraturanye muri Maine. Arangije gift araza araziryama ntaniwe. Abadiyasipora babaye bati ngewe nari nzi ko ibi bintu ari Abanyafurika babikora, bakundi bakoherereza amafaranga bakayanyuza ku muntu, akayirira, ukazamenya inkuru yarayamaze. Njyewe uyu mumama ngiye kumushaka mbonane nawe. Ibyo kunywa ngo ni umudiyasipora, gift Asiya yanyoherereje, niba wenda yarayihaye undi muntu cyangwa se ikaba yarayihaye mwene wawe, njye arabinsobanurira serious. Katurebe ko aze ko warakaye. Uburyo ariko kugira ngo umuntu akoherereza ikintu, ukwezi kurinde gushira, ukwezi kurashize ntabwirwa n'isi niba atari nayo cyangwa akayihereza undi mwene wabo. Ariko ubwo Hari abantu bava muri Amerika, baba bari muri Amerika, agakoherereza ikintu, akagihereza umuntu, tuvuge nka telefone cyangwa se mashini, akayihereza umuntu, umuntu yagera hano akayirimanganya ngo yatakariye mu ndege, ngo yaburiye mu rugo, cyangwa Ngo se bayifatiye ku barayibye. kibuga. Ngo bayifatiye ku kibuga. Ibi bintu rero mwa diaspora namwe ubunyangamugayo bumaze kubaho bukeye. Ariko yakubwiye yarakubuze, ntabwo mu diaspora yatwara gift yawe, man. Ubwo nawe si yakubuze. Hari n'ukuntu avuga ngo urabona ngo ku kibuga cy'indege ngo ibintu ngo byari byinshi, ngo nazaniye ngo abantu benshi, ngo biburira ngo ku airport. Ngewe reka ngende ninjiremo nsobanure niba byaranabuze mbimenye. Njye mbwire Asiya ko igift yanyoherereje ntayo nigeze mbona, abinsobanurire. Njye ndi muzima, ntabwo nasinze, ntabwo ugiye gutongana mu gipangu cy'abantu. Yakubu, ntabwo wanyweye agacupa? Ntabwo wanyweye icupa, man? Ni ukuri ko Imana, ndi muzima, maze iminsi 3 nanywa ku nzoga. Uri muzi. Serious, ngereka ninjire mubaze neza n'umutima mwiza, niba ngombwa ahamagara si abimubwire, niba iyo gift yaraburiye ku airport, niba baranayimwibye, nabyo abinsobanurire. Gusa ibi ntabwo ari ibi. Njye maze kubibona ku badiaspora benshi, ariko bazana ibintu ngo byaburiye ku kibuga cy'indege, bakazana ikintu ngo bakimwibiye mu rugo, ngo akiri gupakura ibintu ngo byari akavuyo, ngo byari akajagari, ngo ibintu birabura. Iyi ngeso irahari. Ari ibyo bintu umenya bikubayeho Gift kenshi. yanjye niba atanayimpaye ayigure cyangwa amafaranga yayo. Twagiye mukomangire wumve. Arakinguye. Anakinguye, anakinguye, akatinjira ubundi mugwe gitumo, nta nubwo aramenya aho umenya. Kwezi ifite iragena ikamara ukwezi. Mwaramutse, mwaramutse. Ba diaspora ngo baracyaryamye. Mabuja, muraho, komera cyane humura. Humura mama. Komera, komera, ni karibu, karibu, karibu cyane. Mukomere, mukomere. Ni karibu. We, gift yanjye irinda imara ukwezi Yaka. Koko, ni wewe. N'ukuntu nakubuze ahubwo se? Nta niyo uzi nakubuze. Warambuze se? Naragushatse. Uri bwo tujya fazenda, nguhamagara buri munsi mbuze, narakubuze. Ubu warambuze, wabuze n'umuntu ntumaho koko, ko nirirwa mu ma interview hano mu mujyi, wabuze Bariya n'umuntu bose, wamuha. bariya bose naraguhamagara ugasanga ntuhari. Ariko gift urayifite? Irahari, gift yawe irahari rwose. Ahubwo ni karibu, hano ninde zamurangiye hano, bana yanjye? Mabuja, ngendane kaburiye, njye nakoze iperereza mpaka nkuguye. Wari uzi ko nakugwaho hano ngera? Yego, mwamenye n'ibihe. Mabuja, ariko rero ibi bintu ngewe impamvu nagize na wasiwasi, hari abantu b'abadiaspora bazana ibintu, ugatangira ngo ibintu ngo byambanye byinshi, ngo biburira ngo ku airport, ngo urabona ngo hari ukuntu ngo nageze mu rugo, ngo abantu baje kunsura, akavuyo, ngo barabiba, Barabitwara, ngo barabitwara, yego. Cyangwa se ngo naribagiwe, ngo mbereza undi muntu. Ariko gusa niba bihari, ni amahirwe kabisa. Ibintu birahari n'ukuri, ni karibu ngo twicare. Nta kibazo rwose, mabuja, twicara ubwo bihari, nta kibazo rwose, kanicare. Karibu. Kabisa. Rwose ni karibu. Mabuja, kure kure. Kubona Yaka. For real. Ndishimye kabisa. Mabuja, rwose buriya nari mfite umujinya, nari ndi kuvuga ati: "Si koko yabisubiranyeyo, yarabitanze se?" Kubona asenyureza gift koko, bamarura se, ibi byagenze gute? Kuko ibi bintu tubizi cyane cyane ku Banyafurika bahantu, hari ukuntu boherereza umuntu amafaranga, bakayanyuza ku wundi muntu, ukazabimenya hashize nk'amezi 2 yarayariye, nawe ubwe nta nayagifite, yarayamaze. Kandi ari we bayohereje. Ari umuntu bayohereje. Iki kibazo cyacu rero cyo kudatunga telefone, marahindura agatelefone mfite ni akanya. Waguze ese ubwo wayitunga? Umuntu ayikuguriye? Amabuja, nayitunga, ni ukuri kwiba nayitunga nubwo. Yaka, ntabwo. Yaka nayo washobora. Eh? Yaka nayo yashobora. Oya, siribu ukamubuza abana amahirwe, aya ntashobora se kubera? Wayitunga neza, ukavuga ati: "Ntunze WhatsApp, umuntu aranyohereje, mbonye message, arakwandikiye." Ngo mabuja, impamvu ntayitungaga ni uko nta mugore nari mfite icyo gihe, niberaga mu ndangamirwa. Ahubwo félicitations. Nibera mu nda, ariko ubu ngubu mfite umugore, najya nanayisiga mu rugo, ayikoresha nimugoroba nayo. Ahubwo ni ukuri pe. Naho ubundi mabuja rwose Shaka. wamufashe kabisa. Umaze gusa neza, umaze gucya, umva buri muntu wese yakwifuza kukubona pe. Mabuja rwose ni uko Kubera ko umaze bimeze. gushaka, umaze kugira umugore. Iyo telefone ya WhatsApp rwose uyimpaye, mabuja. Ako kantu mvuzemo. Iyo WhatsApp uyimpaye, ubu ngubu urabona ko natangiye no kujya ku murongo, singisinda cyane. Ubu ngubu ndi kumwe n'umudamu, ndarya mu gitondo, naza nko muri showbiz nkagerayo ku gihe, nkageraho n'agakaraba, ibintu nk'ibyo. Imana ishimwe pe, urasa neza, n'uwakubona gutya urabona urasa neza. Gusa iyo mbona umudiyasipora Uwo ari we wese nta kibazo, upfa kuba warabonye umugore. Erega ikibazo ntabwo ari umudiyasipora cyangwa se iki. Ariko wa mugani, ushobora gushaka umudiyasipora akansuzugura kubera ko arusha amafaranga. Urabona umudiyasipora aba afite amafaranga, kugira rero ngo anyubahe nk'uko Dusabe wanjye anyubaha, ntabwo byavamo. Yitwa Dusabe. Yitwa izina ryiza pe. Ariko urumva hanze aha ngaha, umugore wakurushije amafaranga byanga bikunze aragusuzugura. Njya mbibona mu ngo z'aha ngaha. Niyo mpamvu usanga n'ingo z'aha ngaha zitamara kabiri. Zitamara kabiri. Ni ukuvuga umugore iyo afite amafaranga n'umugabo afite amafaranga, habura uwubaha undi. Mbese bose bose usanga ari imiguruko. Baba bari ku munzani umwe, banganya ibiro, ni ukuvuga ngo ntawubaha undi, buri wese aca undi agaca. Ariko wowe uramurusha Ugahuzwa amafaranga. n'undi. Urusha umugore wawe amafaranga. Ngo ntabwo nyamurusha, ariko gusa aranyubaha kuko ari ndi umutunze, ni ndimumenyera buri kimwe, ndamuhahira, ni ndimenya ko yariye, ni ndimenya ration, icyo cyonyine arakinyubahira gusa. Aranankunda. Ikintu gikomeye. Aranankunda rwose, kuko kubona umuntu ava iwabo mu ntara Akaza akaza akagusanga. akansanga i Kigali, kumva ko urukundo yari arufite kandi akeneye kuba. Yego kaka. Mwese ubundi mwamenyaniye hehe, Yaka? Turamushimira. Mwamenyaniye hehe? Ni ukuvuga we yambonaga kuri izi mbuga nkoranyambaga, birangije akajya ambwira ngo ndagukunda, ngo ndagukunda, nkajya ngira ngo ni bya bindi by'abafana. Nawe we yari sérieux, ava mu ntara iwabo aza kundeba. Kabiri arongera aragaruka, tubiganiraho ku byo kubana. Ubwa gatatu agaruka noneho ahita Bihita kwa birangira. Bwa gatatu yasubiye agiye kuzana imizigo kuko twari twabwiye. Twari twarangije kubyumvikana. Kuko n'ibikoresho byinshi byo mu nzu, hari bimwe ibyo yazanye nk'amarido, ibintu byerekeranye n'amashuka. Nyine bya bikoresho nyine umugeni atahanye. None se kubera ko utagiye kumusaba ngo mukore ubukwe, ko yari Ngo nta yagukunze? bubasha njye nari ndabona abona muri iki gihe iyo nta bubasha umuntu afite. Umusitari wari gushiraho save the date, abantu bakareka. Oya, mwebwe ni ukuvuga ngo muba muzi ko turi abasitari, ariko nta mafaranga tuba dufite. Iyo ushiraho save the date ukavuga ati mu mezi 3, mu mezi 4 ndakora ubukwe, ubukweri wari kure, abantu bagutwerera ufite mabuja wawe hasi yahanze. Oya, abantu nari kubabona, ahubwo ndebe ako ga smartphone. Nibwo wakora ubukwe. Iyo save the date, niba ari save the Bahita? date, niba save the date yenze safe ya Kalachnikov, iriya safe bita akabati, ni ukuvuga akabati ugakuraho iyo ugiye gukokinga Kalachnikov, none ngo ni save the date. Save the date. Ngo ni ukuvuga ngo rero ibyo bintu biri muri gahunda rwose, nzayishyiraho vuba aha ngaha, kuko abantu bo kuntwerera bo ndabafite. Benshi. Mfite abafana Urabizi benshi ko rwose, ukunzwe. Haba muri Amerika hariya mwibera, Hariya duhora haba hano muri uraza, Afurika. Uraza twarakubuze, ntizo byagenze gute? Kuza byo muzibagira byaranze, Nzovu yabineyemo. Ese n'inzovu wabiteye? Nzovu yabineyemo. Nzovu yaravuze ati: "Ugenda, ugenda, wowe ujya hehe? Ugenda unsiga hano ujya hehe wowe?" Nzovu namubwiye ibyo. Umubeshyeye kweli. Nzovu mu bintu byo kugenda yabimubwiye ngo yakaragiye. Nzovu karamurya. Yo. Ariko rero Nzovu bishobora kuba birimo. Si yaba agiye kubaho neza kubera ko uba ugiye ku Ni ukuvuga ngo Nzovu ashobora kubivuga gutyo atari umutima mubi. Kubera Urabona, ubucuti mufitanye. Kubera urabona no kujya muri Amerika, iyo ufite nk'abantu bari hano, ukaba ugiye muri Amerika, byanga bikunze akantu k'agahinda kazamo: umuvandimwe aragiye aradusize, umuvandimwe aragiye aradusize. Ariko icyo nabwira abantu, hari umuntu ntabwo aba agiye gupfa, ahubwo ni ugiye gukorera amafaranga. Nakuganirije nibaga kukwakira, sorry, reka mpuzane icyo kunywa. Ndaje. Nuko biba bimeze, ariko ntabuja rwose diaspora ko ari na mwiza ara. Uratangiye. Mu diaspora ni sawa. Ariko Yaka. Ariko ishobora kuba ari umumama. Ni umumama. Ni umumama ufite abana. Ntabwo uri kubumva mu nzu se? Ndabona ari umumama kabisa. None se Yaka, Ariko nawe apfa kubimenya, agira ngo ni umukobwa. Ubu ngubu urabona utabonye undi mu mabuja wa kabiri uturanye na Asiya? Ubu ni sawa rwose, ubu naransigira n'akanimero, umunsi nagiye nkenera mabuja muhamagare, kuva ari n'umuturanyi wa mabuja Siya, urumva ni sawa kabisa. Ewa. Saranze Imana irikira ahangaha, buriya hari akabyeri gahari. Ese uranywa byeri, Yaka? Oya, mpaye akabyeri se, urumva atari sawa akabyeri? Urumva ko nari maze iminsi 3 ntasoma ku gacupa, ndi mu kiruhuko. Ubu si 3 yari ishize? 3 nari nyimaze da, ariko 3 sinjya nyirenze. Byaranze. Umunsi byanga bikunze nari kurisoma. Aho ndebera, sinakubwiye nzanye bya bindi byo mu barokore. Abarokore urabizi. Aka kajisi ni bwoko ki, mabuja? Ngahe kabeho wumva uko kameze. Ako kaji rwose ubona kameze neza, gashobora kuba kari komora ku muhogo. Cyane pe, ntiwambwiye ko utakinywa inzoga cyane muri iyi minsi? Mabuja, ku nzoga nabaye ngabanya. Wowe ugabanya, Imana ishimwe ko Kano kantu karanaryoshye Ikibo. kabisa. Ngenda nko mu kanya. Kano kantu karanaryoshye, kari kumurika Kararyoshye rwose. cyane. Ni akaka. None se aka kaji bakita ngo kimabusha? Aka kaji na Hari akantu nabonaga bazikoraga mu nanasi muri Wabimenya. karitsiye. Ahubwo Niba bayita ngo iki? Ni inanasi bavanga ni Sinzi ukuntu bayita inaha. Uzi ko nanjye nibagiwe. Kuyibagirwa ukuntu Bavanga yitwa iyi ji no mu rugo. Na beterave. Baragikora. Yego, ni inanasi bavanga na beterave. Bayita ahubwo ngo niba ari beterave, niba ari beterave. Yego, aka Iyi ji aka ya ni keza. beterave kararyoshye kabisa. Nabone mabuja muri mene se mwari mukomeye? Muri mene turakomeye. Na mabuja Mutoni ya se. Turakomeye. Buriya muri mene rero hari umugabo n'ubundi wari urimaze iminsi inaha waturutse muri mene. Ngo yitwa nde? Ndi kwibagirwa izina rye. Ni ukuvuga abantu na bari abantu b'abarwayi bafite ubumuga nyine bwo mu mutwe. Bafite ikibazo. Bafite ikibazo, bari bafite ikibazo. Yari yanazanye n'uwo muvandimwe inaha uba muri abo bantu nyine akipinga. Yari yamuzanye hano. Yari yamuzanye inaha, twagiye kumusura. Yari muri appartement y'umudiyasipora n'ubundi uba hariya muri Maine bita Manzi. Afite appartement hano i Kanombe. Dukunda kumwita MM. Twaranamusuye. Sinzi niba warigeze kubona akavidewo turi ahantu kuri piscine, ngewe na Nzovu. Na Nzovu, ahubwo nabonye. Tuvuga ati Nzovu ariko- twahinduriwe ubuzima. Ni aho ngaho. Abo bavandimwe rero hafi ya bose ni abaho ngaho muri Nabo Maine. muri Maine. Urumva rero muri Maine ufite abakunzi benshi. Mfite abavandimwe benshi kabisa. Hari n'undi wabaga bita Ndagije. Nawe twarabanye, nawe ni umuvandimwe. Hari abavandimwe benshi kabisa muri Maine. Kansas barashaka kwitegura, niyo wari Kansas niyo nari kujya, ariko ubu ngubu biramutse binakunze Wahita ntabwo ariho ugira muri Maine. Nahita nigira Michigan. Wagiye muri Maine se? Ntabwo se aho hantu hose urahazi yaka? Ubu ya Michigan ni ukuvuga mama wanjye twari kujyana Kansas, yageze Kansas kubera ntari mari kandi ari njye wari kubana nawe nk'umuhungu we, ari njye umukipinga. Ubu ngubu yahise asanga mushiki wanjye wundi bita Sikuzana ye muri Michigan. Abantu b'iwanyu baba muri Amerika? Yewe, Michigan. Hafi oya, nta babyeyi ngira, ariko famille bamwe bari Michigan, abandi bari Kansas, abandi bari Arizona. Mushiki wawe muvindi, ko nzi ko hari ahantu nigeze kumva ko ufite mushiki wawe muvindi? Ubura mushiki wanjye tuva indimi, we ntabwo arajya hanze, ni umunyarwanda, aba hano i Rubavu. Aba i Gisenyi. Ariko abo bandi ni bashiki banjye, hari babyara banjye. Shangazi we yari yagiye muri Maine, ageze yahura n'impanuka, imodoka iramwica. Oh, pole kabisa. Urumva, undi mushiki wanjye wundi aba Kansas, undi wundi rero aba muri Michigan. Aho ni sawa rwose. Nuko bimeze. Ababyeyi bawe bapfiriye i Masisi? Ni ababyeyi banjye bapfiriye i Masisi. Pole kabisa. Mabuja, njyewe rero ngira icyaka. Nta kibazo. Ngira icyaka, niyo mpamvu uri kubona ndi kugutomera. Kongera ntukarangiza Icyaka kongera kabisa. rwose. Naho ubundi Kansas we rwose bisa n'ibyibagiranye, ahubwo nibiba ngombwa ndasubira muri M23. Ahubwo genda genda. Uri muri M23 rwose, nisubire gufasha kuri abandi terrain. ku rugamba. Ubu ariko kubera ko ngewe akaguru kamwe kabaye expired kandi niko kazima, urumva ngewe ni ukujya nibera mu état-major, ni ukujya nibera mu headquarter. Ntabwo Ngakora wagenda akazi mu ku rugamba. Headquarter. Nta kuvuga ngo ndajya muri advance ngo njye kuri front. Ni ukujya nibera mu headquarter, kubera ukuguru. Ngakora akazi mu état-major. Ariko barakenewe iriya, mugende mujye kubafasha. Oya, Ni ukuri pe. Ahubwo Bose baragiye ariko wowe urasigaye, sinzi impamvu. Okay. Ni byiza ko washatse ariko Waza tukasimbukana se, ko n'abakobwa bariyo? Ngwino tujya. Yakoze urambwiye. Ubu se wajyayo? Bose Wajyayo wowe? Cyane. Eh? Uriya, ntajya Uvuye muri cyane. Maine ukajya hariya kumva Cyane urusasu. pe, cyane, ariko ikibazo Wava kwa Trump ukajya kumva urusasu rwo kwa Gisegeti hariya hakurya. Si mu rugo se, hariya ni mu rugo, hariya muri Kongo ni mu rugo. Harya nawe ni uvuka? Ndi umunyamurenge, urabizi neza. Iminembwe hano, iminembwe hano. Uri musaza wanjye ubu ngubu. Nanjye mvuka ari i Masisi rero. Rero Urabona nta ko murenge, ikibazo cyari hakurya Twese tugihuriyeho. turi cyane. Rero kumbwira ngo nigendere iwacu. Aya mabusha ntabwo nabikwifuriza. Bari kurya amadolari yo kwa Trump, bari kurya amadolari yo muri Maine. Mabusha, kugira ngo ujye hariya, ujye kumva ruriya rusaku rw'imbunda, buriya kujya hariya ni ukwitangira igihugu. Byo ni iwacu. Ni ubutwari. Ni iwacu uko byagenda kose, nubwo muri hariya muri Amerika, Tuzataha. ariko ntabwo mwakwibagirwa yuko iwanyu ari hariya, aho mwavukiye, aho nubwo muri Amerika, ariko ntabwo mushobora kwibagirwa ko hariya Kongo ari iwanyu. Nanjye ubwanjye nubwo najya muri Amerika, ndabizi yuko hariya Uko ari byagenda mu rugo. kose, igihugu ni- Njye nahameneye amaraso, niho bandasiye kano karugo. Navuye litiro nyinshi nyinshi rwose, nyinshi. Ahubwo Igicupa njyewe nari cyuzuye. nzi ko bitewe n'uko Kinarenga. nyine ubu nyine abantu benshi nyine bagiye gufasha abandi hariya, bitewe n'uko wowe wabaye mu gisirikare, wabanye n'abasirikare, uzi uburyo ki bikorwa, niwe wari kujya kuyobora bariya. Oya, ahubwo njyewe na n'ubu hari n'abangisha inama. Ngo ugende. Hari n'abampamagara bakambwira ati: "Yaka, turi aha n'aha, dutuce hehe, dupasure ukabayobora. gutye, dupange gutye, munyure hano, mukorosinge hano, hano mukoreshe izi mbunda izi n'izi." Ariko ibyo bintu wabishobora, man? Genda upangira hano ndi i Kigali, ngiye telefone se, ngiye nkabayobora, ngiye Ariko uri nkabakomandinga. gukomanga. Abakomandinga, nkabwira ati: "Mucanga munyuranga munyuranga, aduye arahanga, mufurakingana," kandi bakadivasinga bigakira. Ariko Yaka, wananiye gukomandinga inyongo, ni inyogo ye. Inyogo ye. Byarakunaniye. Inyogo ye Washobora nabyo. abasirikare. Iriya rega ni commandement yo kuri parade, iriya ni commandement ya parade. Parade ntaho ihuriye no gupanga urugamba. Biba bitandukanye. Ariko gukomandinga urugamba ntabwo ari nyiriya parade yo kugenda wenda haraka gusawa nyirayi titani, ibyo ngibyo ntabwo biba kuri terrain. Umva, kuri terrain ushobora kuba uzi ahantu warabatanze kubabwira kurusinyanga, munyura mugende gutya, aho ngaho harimo ambush yaduyi. Kubera ko iki ubazi, buriya no kurwanira ahantu utazi arega ni ikibazo. Hari igihe uba uri kwataka, hari igihe uba uri kwataka ukagwa mu mwanzi. Azaguma ndahazi, ni ahantu nabaye igihe ntara za Bukavu, nabaye ahantu bita Walungu Ngweshi. Urumva rero kuyobora umuntu utazi byanyorohera, ntabwo ari nk'umuntu wagize bwa mbere. Oya rwose, gira uzarebe ukuntu ugerayo ujye kubafasha, ko byarushaho kuba byiza, warushaho kuba Yaka wa nyawe bakavuga Oya. ati, Kujyayo najya, ariko kuki unyoherezayo waje tukamanuka? Oya, kubera ko Nawe ukajya kumva njyewe urusasu. Navuye nkiri umwana. Wavuye ukiri umwana. Ntabwo nkwibuka. Ahubwo avuga ngo Maine yarakuryohanye, wava muri Maine ugasigara amadolari yo kwa Trump. Ni kwa Trump nyine, ntabwo ari Murenge cyangwa se ntabwo ari Ugiye kurya impungure n'ibishyimbo hari hakurya, ugiye kurya ibigori. Ariko dufite icyizere ko igihugu kizagaruka tugasubirayo. Oya, Imana ni Akamera neza. Cyakora Kongo, babuja, ni ukuri ko Imana njya mbona biri kure, seriously, njya mbona biri kure kuvuga ngo Kongo ngo izabona amahoro. Njya mbona biri kure nk'ukwezi. Oya, bizakunda, Imana se Njya Imana mbona ntabwo biri kure yakure. nk'ukwezi kabisa. Gusa Imana yonyine niyo njya mbona yakemura ikibazo cya Kongo. Naho kuvuga ngo umwana w'umuntu uzakemura ikibazo cya Kongo, njya mbona ari ntawe kabisa, kuko ibitekerezo Abakongomani basigaye bafite bisigaye birenze n'ibya FDLR. Babaye FDLR nyazo kurusha ahubwo FDLR bose babaye aduyi. Ariko mpa nk'ishusho ukiri Masisi, ukiri mutoya nyine, uko mwabaga mubayeho ubuzima nyine, mbese nta bo uko Ni mwabaga ukuvuga ngo nyine. Tukiri Masisi kera kera, nko muri za 93, muri 92, yari nka paradiso. Niba nawe ubwawe wararebaga gutya, niba wareba ibikorwa bihari, twebwe twinywera amata, twimereye neza, nta rusasu, turya tukanywa, reba ntari nka paradiso Hari nka kabisa. paradiso. Hari umutuzo Ahantu hose udasanzwe. winjira baguha amata, abantu bagira imitima myiza. Abantu bakeye, bafite imitima myiza, nta mutima mubi, urumva? Ariko abantu bose barahindutse. Cyane cyane. None ubu ngubu ndi kunywa amata hano agakombe. Agakombe ni akaritiro. Karitiro ni inote y'1000. Genda umuntu wihaye iwacu, amata yahoraga ateretse, twabuze n'abayanywa. N'abayanywa. None ubu ngubu akaritiro ni kukabonera ku inoti y'1000, 900 nako. Ariko ntacyo, tuzasubirayo, twongere dukamirwe inka, twongere dutarame n'abasaza, twongere. Ubwo uzava muri mene usubire muri Tekana na mene. Wagenda ukajya Yaka ntabwo gutemberayo, ukunda kwiyibutsa iwanyu, ukavuga ati hano hari iwacu, ariko ugasubira muri mene. Oya, oya. Eh, kwa Kubera iki? Trump. Kwa Trump se, kwa Trump ni kubera iki wumva ko iriya haramutse noneho wowe haramutse haje amahoro, hameze neza, ntiwasubirayo pe? Njyewe gusubira muri Kongo, njyewe sha byangora. Mwese ko nta mubyeyi mfiteyo. Oya nyine, ukongera ukajya ku isambu y'iwanyu, Gusubira muri Kongo. ukongera ukajya kuzaragira inka, Sha, byangora ugatunga nyine, kabisa. ukaba umutunzi nyine wa wundi. Nta n'inkoko nasizeyo, urumva, nta n'imbeba nasizeyo. Sha, ngiye gusubirayo ukaba ari kwitangira abandi gusa, ariko njye muri Kongo rwose nta appétit nyiyagirira bitewe n'ibyo nabonye. N'ibyo wabonye. Nta sentiment Ese nyiyagirira. ababyeyi baba barapfuye mu ntambara cyangwa? Ngo papa we yishwe n'intambara, ariko mama we yararwaye arapfa, ariko byose byari biturutse ku ntambara, kurwara byaturutse ku akavura ubuvuzi, byose ubundi ingaruka zose N'intambara. z'intambara. Oya, ni ugukomera ukihangana, kubera ko kiriya gihugu tuzakibona tu, twakiburiyemo benshi. Ariko ushobora kuba ugikunda, ariko njye nta n'umuntu n'umwe wandushira gukunda Kongo, ariko ubu ngubu isigaye yaramvuye ku nzoka. Njyewe wumva ko nanageze hano mu Rwanda, nsubirayo njya kurwana, ndagenda ndarwana. Ni naho bakurasiye. Niho bandasiye kano kaguru. Wavuyeho bwa mbere uri muzima? Eh? Uva muri Kongo bwa Mva mbere? muri Kongo nari ndi muzima, ndongera nsubirayo, noneho ngiye kurwana, ngiye nambutse mu gihe cya RCD, urumva RCD Goma. Urumva ndagenda ndarwana, tujya muri CNDP. Nje ejo bundi 2011, nagiye 2001. Urumva imyaka hafi 10 ngiye niba hariya. Uri mu ntwari ya Kongo narayizimye. Ni ukuri, uri mu ntwari buriya, uri mu ntwari za Njye navuye muri Kongo ndi sous-lieutenant, nuko njya mbibwira abantu bajyana aho ngo sous-lieutenant. Ni ukuri. Ariko hari abanzi. Hari abakuzi. Hari abanzi, abenshi twaranabanye. Urabona nka Fani Makinga uriya, bravo, na Fani Makinga twabanye mu 2002, 2002 ndi escort we. Urabona igihe ikirunga cya Goma cyarukaga, icyo gihe twabaga mu military hariya, military, mbana na Fani Makinga ngiye. Wabaye escort wa Makenga? Iyi nawe escort wa Makinga, Bravo 5, call sign yakoresha Bravo 5, reka niba barayihinduye ubu ngubu. Nabaye escort w'2002, turi military hariya mu mujyi wa Goma. Ariko se ubundi mwabuja? Karame. Icyo si bambwiriye kuko turakomeza tuganire. Ngaho tuvuye muri mene, tugeze muri M23. Turame gift yanjye urayima ryari ko? Kuba wageze hano byonyine shana, numva gift urayibona pe ku bwinshi. Bamabuje iyi gift rero, ngewe iri kuntera amatsiko rwose, babarira uyime. Nyine iyo ari yo ariko. Ndayiguha rwose. Asiya yarishimye, ni gift from Asiya. Ni ubutumwa bwe ndabumushikirije, ari buze kububona. Yarishimye ko wabaye umugabo washatse, ya uzafata umugore. Twaravuganye rwose, byaramushimishije ubona narashatse umugore, byaramushimishije cyane. Aravuze, yarambwiye ati rwose n'ibindi byose, haba ubukwe na bya bintu bambwiye, save the date, nabyo ngo zabimfasha. Ngo ni ibiki? Save the date. Urabifite se urumva se uzakora ubukwe? Ubukwe nzabukora, kuko ngewe mfite abafana benshi cyane. Cyane pe. Support yo ndayizeye. Umva, urarenze ahubwo iyo wari Support ndayizeye kabisa. Rero reka ntuzanire iyo mpano yawe, then noneho Yimwe rwose, mabuja wanjye yimwe kabisa. Turaza no kumureba ko ari ku murongo, muze kuvugana. Eh, kabisa yizane rwose, mushiki wanjye. Gift. Rwose from Mabusha. Mabuja burya aracyantekereza. Mabuja ntabwo yankuraho amaboko. Ntibishoboka, ntibishoboka. Kira Mabuja. Amatsiko. Mabuja arananze rwose. Arakuzi, size yawe arayizi. Size yanjye arayizi. Aba yizi buriya. Akantu ni sawa. Ibyo kantu ni sawa cyane. Sawa cyane kabisa. Oh. Iyo ni iyawe, harimo n'iy'umugore. Ah. Ay. Mwana bizanye ngo na dozesi. Cyane. Noneho size ye murayizi. Harimo igitambaro aho ngaho. Yabaye. Arashobora kuzongeresha, harimo igitambaro kinini cyane. Iki? Eh. Ariko size ya mabuja ashaka akantu urakantu. Ni gato. Ni munini se? Igitambaro kinini hano yaka ntabwo ari kuguha igitenge ngo yongere aguhereze. Ni ukuvuga hano ushaka wadodora ukongera Impande ukabikora. zombi hano hari ikintu kinini na hano hari ikindi kintu kinini. Aho ushaka wambura ukongera ukongeza Cyane. ushaka. Pe, ibibazo agenda kwa tailleur bamupime, noneho ahita agira. Kabisa mabuja rwose arabikora. Aragutekereza. Musabe Pe. wanjye noneho uyu munsi. Musabe wawe. N'umugore wanjye bamudabagije. Cyane. N'umugore wanjye bamudabagije sha rwose. Asiya rwose, mabuja wanjye, aho ko Imana yasubize. Ni cyane pe. Sha n'ubundi nari naramuguriye ikindi Ako ni keza. Nari naramuguriye ikindi gitenge. Sha wagize Nanjye neza buriya pe. ntabwo noroshye. Ahubwo ubu ngubu sha nzongera kugura ikindi umwaka utaha. Buriya ibitenge n'ubundi ntabwo bigombera kuba ari Ibitenge byinshi. ubundi ntabwo bigombera kuba byinshi. Afite Yari bibiri. yambwiye ati impamvu ashaka igitenge ngo ni ukugira ngo agaragare ko yabaye umugore. Yego nyine. Urumva rero Ahubwo ni ikimugaragaza ko yabaye umugore nta Uzagura kindi. ikoti. Ikoti. Kositimu. Ryo kujyana kuvumba. Ariko hari amakoti buriya abera abavumba. Kubera ko utarijyana gusenga Hari cyangwa amakoti se abera abavumba buriya. Ya makoti maremare. Ya makoti maremare ngo niba ari aya trois boutons. Hari amakoti rwose abera ngo abavumba. Kuziga igitenge yaka. Ngo iyo ugiye kuvumba, ngo iyo ugiye kuvumba wambaye ririya koti, ngo wicara imbere mu basaza Batumiwe bakuru utatumiwe. kandi utatumiwe kubera ikoti. Wajya kuvumba wambaye ikoboyi bakagusohora. Akazi kuzinga imyenda. Mabuja ngo babona ni uko ndi kuzinga vuba vuba. Murabizi bya tari. Kera rega nanjye buriya nkiri mu buzima busanzwe ntarajya mu kirashi, buriya nigeze kubona kivera. Kivera, uzi ikintu aba ashinzwe? Kivera ni wa muntu uba ushinzwe gusasa uburiri bwa fandi, kuzinga imyenda ya fandi, imyenda ya fandi igahora iri smart, ku buryo niba abyutse mu gitondo Buriya uzi gutera ipasi? Gutera ipasi. Uvuga fandi niba abyutse mu gitondo, Gusa kumushyira amazi muri douche, reba inifomu ari bwambare uwo munsi ikaba iteye ipasi, iri smart, imeze neza, ukajya wayihanaguye, pisito wayihanaguye, ku kazi niko natangiriyeho mu gisirikare. Niyo mpamvu ubonye uri kuzinga imyenda. Ndi kivera rwose. Mabuja Mutoni Asiya, ndagushimiye cyane aho ukuye, Imana yasubize inshuro 1000. Yego. Asante sana. Cyane rwose, nanjye Kandi nawe ndagushimiye. ndagushimiye ubutumwa Impano yawe ntabwo yayobye. Ntabwo yayobye kabisa. Abantu Naremeye nsiga ibyanjye, ndavuga nti ariko ibintu byawe kabisa gute ndabijyana paka. Kandi ibi no mu ndege barapima, njya no mu bapima. Ugomba Ahantu kuba bari ufite mu ibiro aho ngaho. Hari ibiro ngo ntarengwa. Cyane, iyo urengeje barakwishuza, ariko naravuze ni nsiga ibyanjye ariko ibyawe kabisa. Mabuja, nawe rero umbereye intumwa nziza. Rwose ubutumwa ubungejejeho. Cyane. Nawe ndagushimiye, nshimira n'uwabuguhaye mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Amena rwose. Asiya, Imana iguhe umugisha cyane. Kandi nawe musangire. Yego kabisa. Asante sana. Ubwo madamu rero tuzamusura. Madamu, ni ukuvuga ngo nzamukuzanira hano. Uzamuzanira. Nawe agushimire nk'intumwa nziza, ashimira na mabuja Mutoni Yasiya wamutekerejeho, watekereje ku rugo rwa Yaka. Mwese azabashimire muri rusange. Shaka kabisa muzaza ryari rero, ko ntibivuze gutya hari abarahita batwishyuza ti madamu Yaka, madamu Yaka. Oya, ni ukuvuga ngo turaza kubiganiraho, tuzabamenyesha igihe nzamukuzanira. Uzamuzanira, bizanshimisha pe kubona madamu wawe, kuko sindanamubona. Nzamukuzanira rwose umurebera. Ese yarabyaye? Ntabwo Ntabwo arabyara. arabyara. Ariko tayari inda narabitunganyije, penaliti, igitego narakinjije. Ubu baratwite. Baratwite. Rwose. Ameze neza akantu kabisa, rero uri umugabo cyane. Cyakora Imana Ndetse abasha gukomeza Imana kugenda izamfashe mbyara agakobwa, niko nifuza bwa mbere. Nabyara agakobwa, buriya niko nifuza bwa mbere. Abakobwa. Kajya gafasha mama we mu mirimo yo mu rugo mu gihe ntaramukurikiza. Oya, ni sawa pe, Imana izabikora kandi bizagenda neza neza, nta Oya, ni uko biza. nsengera n'abandi bose ba diaspora, kabisa, mba support mbizi. yanyu irakenewe. Umwana aho By'umwihariko azavukira. abakozi ba Yaka. Ah, imyenda y'umwana. Urabona imyenda y'umwana, ibiki. Ibintu Ariko byose. ndabizi ubwo abafana banjye, abakunzi ba Yakamwana barahari benshi. Support yo nzayibona, murabona ko mabuja Asiya Yatangiye support ya kera mbere kugura igitenge yari yangeze. cy'umumama. Rero umubyeyi akeneye ibintu byinshi, akeneye ko tuzamufasha, n'ubundi tuzahaba, tuzaba duhari, natwe tuzagira icyo dukora bw'umwana wa Yaka. Akaji ariko kanryohanye. Reka mwongere. Kameze neza, kanryohanye kabisa, ngufashe, akaji kararyoshye cyane. Akaji ni sawa cyane. Kararyoshye kabisa, ariko abantu munywa akanyanga, abantu munywa ibyuma koko, bajye munywa akaji koko nk'aka ngaka, ukuntu kari kumanuka ku muhogo kari komora. Babuja, urakoze cyane rero. Mbaye ngushimiye. Turagushimiye, Yaka. Asante. Akaba aragiye. Nari Akaba natinze kuva mu kiganiro, nari natinze Yaka. guhaguruka. Rero twishimiye kubona Yaka, muze mukomeze mukunde, mukundire umugore. Kubona Yaka ashatse yo ni byiza pe, ni byiza, ni ibya buri wese kumva ko nyine Yaka yaba umuntu w'umugabo, akagira umwitaho, ko agiye no kubyara, abaye umubyeyi, sibyo? Rero sorry, tumukunde, tumukundire famille. Rero turi kumwe nawe, azagaruka hano atuzaniye madamu we tubashe kumubona. Murakoze kudukurikira, Imana ibahe umugisha, bye bye.